kongera kuhasuhuza abavandimwe n'inshuti z'Imana, tubifuriza umwaka mushya muhire w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu. Uyu munsi nkaba nifuje ko tuganira ku kintu cy'ingenzi, ikintu bita detox cyangwa gukura ubumara mu mubiri wacu, mu byo turya, mu byo tunywa, mu myuka duhumeka, aho tunyura, tugenda twinjiza ubumara mu mubiri wacu, akenshi bugasohorwa n'umubiri, ariko hari ubusigaramo, ugasanga buri gutera umubiri wacu ibibazo, indwara zitandukanye. Ndashaka rero ko mbere y'uko tuzavuga uburyo dukoresha kugira ngo tuvane ubwo bumara mu mubiri wacu, banze tumenye detox cyangwa gukura ubumara mu mubiri ni ibiki, bimaze iki, ese bibaho, kugira ngo ubwo tuzavuga uburyo bwo kubikuramo, buri wese azafite amatsiko yo kumenya uburyo yakwikingira agabanya iyo myanda cyangwa ubwo bumara uba buri mu maraso yacu. Nk'uko nari mbabwiye rero, tugiye kureba icyigisho gifite umutwe uvuga ngo gusohora ubumara mu mubiri, detoxification, gukura iyo myanda mu mubiri, imyanda iri kudutera ibibazo. Ubu tutaziranye, njyewe ndi pharmacien Vieira Muzora, nkaba ndi umuntu wize ibintu bijyanye na drug design and biomedical science, ari nabyo nigishije muri universite kuva mu 2008. Nkaba kandi narize n'ibindi bita nutrition and health therapeutics, ngenekereje mu Kinyarwanda wenda ni nk'imirire n'uburyo bwo kwitungira amagara mazima. Muri urwo rwego rero nibwo fata igihe kugira ngo tuganire ku bibazo bimwe na bimwe by'ubuzima bwacu, ngo turebe ukuntu twagenda dukosora utuntu tumwe na tumwe tukagira amagara mazima kandi Imana igahabwa icyubahiro. Uko nari mbibabwiye rero, umubiri ufite uburyo usohora ubwo bumara, ariko hari n'uburyo buba bwinjiye. Ubundi izo toxins cyangwa toxin zinjira mu myanya y'umubiri itandukanye. Hari izinjira mu bihaha, muri bimwe duhumeka, bya imodoka, hari amamodoka manini usanga ari gusohora umwuka mubi w'umukara wanduye, cyangwa inganda, cyangwa banywa itabi, abo bose bakatunyuzamo ubwo bumara, bumwe bugasohoka ubundi bukatugumamo. Hari ibyinjira mu ruhu, biriya bintu dukorakora, amavuta twisiga, abakora imirimo yo mu nganda, akenshi hari abanga kwambara udupfukantoki, ugasanga biri gutera ibibazo. Ni ukuvuga rero ko no mu ruhu hari ubumara bwinjiriramo. Ahandi hinjirira ubumara ni mu byo turya cyangwa mu byo tunywa, bigenda bikinjira mu rwungano ngogozi, hanyuma bikacamo mu mara, byinjira mu mubiri w'umuntu. Aho hose birahinjirira, ariko hari n'uburyo ibi bintu bisohoka. Ibi bintu ubundi iyo byinjiye bigera mu mwijima, ariyo twakwita uruganda rw'umubiri. Umwijima ugerageza kubihindura ku buryo biza koroha kubisohora. Umwijima udahari rwose byajya bigenda bikatugumamo, ariko umwijima usa nk'ubihindagura kubera imisemburo irimo bita anzime. Iyo misemburo igatuma biba ku buryo bishobora kuza gusohoka mu byuya, bishobora kuza gusohoka mu nkari, bishobora kuza gusohoka ahantu hose hasohokera imyanda. Aho rero hasohokera ubwo bumara, ahambere ni mu gihe duhumeka, nko mu bihaha, kwa kundi dusohora umwuka, uzumva nk'umuntu nk'abantu banywa itabi cyangwa inzoga, ugasohora nk'umwuka, ugahita wumva rwose ko icyo kintu agikora. Cyangwa ahandi bisohokera ni igihe tugiye ku musarani, ahandi bisohokera ni igihe tugiye kwihagarika, ahandi bishobora gusohokera ni mu byuya byo mu ruhu. Iki cyigisho rero nagiteguye umunsi umwe, ubwo nari nashyize kuri status ya WhatsApp mvuga ukuntu ibyo bita ubutare buremere cyangwa heavy metals cyangwa metal lourd, ukuntu ibyo bintu bigenda byangiza umubiri wacu. Icyo kintu rero umuntu ambajije ati ese twabikuramo gute mu mubiri wacu,
nafashe icyemezo cyo kuba nategura icyigisho cy'ukuntu twavanya ubwo bumara mu mubiri wacu. Niyo mpamvu ntazavuga kuvana ubumara bwose mu mubiri, ahubwo nzavuga kuri bimwe na bimwe. Ntabwo nzavuga wenda ku by'umwihariko nko ku nzoga cyangwa ku itabi, ahubwo nzavuga muri rusange, nindangiza mvuge no kuri izo metal roof cyangwa heavy metals. Izo ngizo zikunze gutera ibibazo. Subiza ikibazo cy'umwe mu bakurikira ibyigisho njyanama. Ubundi gusohora ubumara mu mubiri ni ugukuramo imyanda n'uburozi biwurimo. Ubyite uko ushaka, ariko reka dufate ijambo toxin cyangwa toxins, tubisimbuze ubumara. Indwara nyinshi zidakira zirimo amakanseri usanga zatewe ahanini n'ubwo bumara bwagiye bukirundarunda bukaba bwinshi. Hari urugero ruba buriho uburyo butadutera ibibazo, ariko hari n'aho bugera kubera kwirundarunda kuba bwinshi, ukageza igihe butangira gutera ibibazo. Ugasanga ni nabwo buregwa cyane cyane ibintu byo gusaza imburagihe, ugahura n'umuntu uzi ko adashaje ariko wamureba ukagira ngo ni umusaza, kandi mu by'ukuri ari ukubera ubwo bumara bwinshi buri mu mubiri. Hari n'abagira ibyo bita allergy, ugasanga byajemo uruhu, ugasanga ahorana allergy cyangwa abenshi allergies barazumva, ugasanga biri guterwa n'ubwo bumara buba buri mu mubiri. Hari n'abarwara mu ngingo z'amagufa zo mu ngingo, ugasanga agenda arwara kubera ubwo bumara, nyamara iyo aza kubusohora yari kuba ameze neza. Hari n'abagira iby'umubyibuho ukabije. Umubyibuho ukabije, uko tugenda tugira ibinure byinshi, niko tuba dufite ahantu henshi bwa burozi cyangwa bwa bumara bubasha kuba. Bifitanye kandi isano no kwirundarunda k'ubumara mu mubiri. Nk'uko nari mbivuze, ubumara kandi bubangamira uburyo karemano, cyo ni ikintu gikomeye cyane, uburyo karemano umubiri usanga ukoreramo kugira ngo wivure indwara, aribyo bita ubwirinzi bw'umubiri. Ubwo bumara bugira gutya, bukabushegesha cyane, umubiri ntuba ukibasha kwivura za ndwara cyangwa kongera gusubirana, ibyo bita restoration, kugira ngo bibashe kongera gusubira uko bwari bumeze mbere yo kwangirika. Ubundi umubiri ubikora gutyo nta n'ubu bisabye, ariko iyo harimo iyo myanda myinshi cyangwa ubwo bumara bwinshi, usanga n'ubwo buryo nabwo butabashije gukora neza. Hari ibimenyetso ushobora kubona ugahita uvuga uti ntangiye kugira ubumara bwinshi mu mubiri, nkwiye kugira icyo nkora. Ushobora gutangira kujya ubura ibitotsi, icyo ni kimwe. Ushobora gushesha ibintu ku ruhu ugasanga ntuzi icyabiguteye. Ushobora kubabara umutwe, ugahora ubabara umutwe, akenshi biterwa n'ubwo bumara. Ushobora kugira ibintu by'ibimyira byinshi cyangwa urundi rurenda, ugasanga ntibusanzwe, byatewe n'ubwo bumara bwabaye bwinshi. Ikindi twari twavuze dutangira mu kanya, ni uko ubwirinzi bw'umubiri wawe bugenda bucika intege ku buryo indwara zose zibasha gusagarira. Hari n'ubushakashatsi bwakozwe na University imwe yo muri Canada mu 2015 bwerekana ko ubumara bugira ingaruka ikomeye ku mitekerereze, mu kuvuga mu mikorere y'ubwonko. Ugasanga nk'umuntu ntabasha abura icyo bita concentration, ntabasha nko kuba yakwiga ngo amare ashyire ibitekerezo ku kintu kimwe igihe ashaka igihe kirekire. Na za reji ngo twari tubibonye, ugasanga ubonyemo ku ruhu, mu mihumekere, ibyo byose ugasanga biri guterwa n'ubwo burozi bwinshi buba buri mu maraso. Bakagupima indwara bakazibura, bakajya bavuga bagakekakeka ibintu byinshi, bakavuga ngo ntabwo twayibonye, kandi mu by'ukuri uri kubiterwa n'ubwo bumara bumaze kugwira mu mubiri wawe, wari ukwiye gusohora. Ikindi gihe rero ushaka kuvuga uti nkeneye rwose gukora iri isukura mubiri, usohora ubumara, ni nk'inyuma y'uburwayi. Urabona mu burwayi abantu baragenda bakanywa imiti myinshi mvaruganda, ugasanga hari uturemangingo twagiye dupfa, hari za mikorobe zagiye zipfa. Muri icyo gihe cyo kwivura, ibyo byose ni igihe cyo kubisohora kugira ngo umubiri utangire
umererwe neza indwara zirushaho kugabanuka mu mubiri wawe. Ikindi ni nyuma y'abantu bakoresha ibiyobyabwenge, abantu bakoresha itabi, abantu bakoresha inzoga n'ibindi biyobyabwenge biyayura ubwonko, abo bantu rwose bakwiye gukoresha ubu buryo bwo gusohora ubu bumara. Abandi ni babandi bakoresha ibyo bita chemotherapy, cancer chemotherapy, abantu bakoresha imiti ikomeye ya kanseri, nabo nyuma yayo baba bakwiye rwose gukora iyi detox bagasohora iyi myanda. Ikindi ni nyuma yo gukoresha indyo yangiza amagara y'umuntu. Ntabwo tujya kuvuga ngo ibi byangiza umubiri, nawe urabizi hari ibintu uvuga uti ibi nubwo ngiye kubirya bishobora kuba bitari byiza ku mubiri wanjye. Ibyo byose iyo ukunda kubirya uba rwose ukwiye gukora iyo detox cyangwa ukugusohora iyo myanda. Ariko ntabwo dupfa kubikora. Hari abantu dukwiye kwitondaho, udakwiye kwihutira kubikora, ugomba kubanza ugasaba umuntu ubisobanukiwe akaba ari we wabafasha, nko ku bagore batwite cyangwa bonsa, aho ngaho ni ukwitonda cyane. Ku bana kubera harimo uburyo bwo kwiyiriza cyangwa gukoresha imitobe, ibyo byose aho hose ni ibintu byo kwitondera, ntabwo umuntu wese apfa kuhita abikoresha. Hari nk'abantu bakoresha bari gukoresha imiti itandukanye ifite intera ntoya ivura, ni ukuvuga imiti ushobora kugabanyaho gato ikaba itagera ku rugero ruvura, cyangwa wakongeraho gato ikaba yakwica umuntu. Iyo miti nayo turayitondera, ukirinda gukora detox uri gukoresha iyo miti. Harimo nk'imiti banywa mu kanwa ibuza amaraso kuvura, hari nk'imiti igabanya ubukana bwa virusi, hari imiti y'umutima nka digoxin, imiti iba ifite intera ntoya ivura, hari imiti ivura igicuri. Iyo yose iyo umuntu ari kuyikoresha aba aretse gukoresha uburyo bumwe mu buryo bwo gusohora ubumara. Icyo gihe rero bisaba umuntu ubizi akagufasha. Umuntu uri kuvurwa n'imiti ya kanseri nawe aba aretse akabanza akarangiza iyo miti. Hari uburyo adashobora gukoresha akiri kuri iyo miti, kubera iyo miti akenshi ica cyane intege umubiri, ugasanga rero bibaye ngombwa ko ategereza akarangiza iyo miti kugira ngo cyangwa asubika iyo miti kugira ngo abashe gukora icyo kintu. Inyungu rero zirimo ni nyinshi, ntabwo twazirondora zose, ariko zimwe muri zo ni nko kurwanya umubyibuho ukabije. Kuko bya binyobwa tuzakoresha tuzabona bikoreshwa mu kugabanya cyangwa mu gusohora ubwo bumara, usanga ibyinshi bihita binagabanya bya binure ubumara bwibikamo, ku buryo n'umubyibuho ugenda ukagabanuka. Ikindi bigabanya umuvuduko ukabije, kubera ahanini ibi binyobwa tuzabona bigabanya amazi cyangwa ubunini bw'amazi mu mubiri, ubwo n'umuvuduko w'amaraso ukaba uragabanutse. Ikindi uzasanga ko bikize kuri potasiyumu, umunyu ngugu wa potasiyumu, bigakena cyangwa bikaba bitanafite bifite umunyu ngugu wa sodiyumu mukeya cyane cyangwa udahari. Kandi uko tubizi iyo ubaye mwinshi ni nako uzamura ubwinshi bw'amaraso, uzamura na tension. Ikindi usanga cholesterol igabanuka cyane muri uku gusohora ya myanda, kubera bya binyobwa tuzabona uzasanga bikize cyane ku byo bita fibre alimentaire cyangwa food fibers cyangwa ibikatsi byo mu biryo. Ibyo bikatsi byo mu biryo bika nabyo bidufasha kugabanya ino cholesterol, kandi hakamo n'ibintu birwanya ubumara noneho byitwa antioxidants biboneka muri izo mboga mbisi no muri izo mbuto tuzabona. Ikindi byihutisha urugendo rw'ubumara ahanini kubera ibyo bikatsi byo mu biryo cyangwa food fibers, ku buryo bidatinda mu nda umuntu ntagire impatwe. Ibyo byose iyo bisohotse na bwa bumara buragabanuka, na bwa bumara bugasohoka. Ikindi ubwirinzi bw'umubiri bukazamuka, kubera bya binyobwa tuzabona bifite ibyo bita phytochemicals, ni nk'imiti iba mu bimera,
kajyanismu y'ibyo n'iyo miti rero irwanya ubumara twakwita antioxidant. Ibyo byose biba mu bimera, tuzagenda tubibona, tubona ibintu ushobora kunywa, uburyo ushobora gukoresha kugira ngo ibyo bintu bigabanuke. Ariko uzasanga na none ubumara bugenda bugabanuka ahanini kubera ibintu turya ni abantu barya nimugoroba, bya bintu barya biri mu byongera ibibazo byo kubura ibitotsi. Uzasanga izo detox rero nazo zituma umuntu agabanya bwa bumara bukunda kutubuza ibitotsi, umuntu akabasha gusinzira neza. Ibyo byose ni inyungu zitandukanye tuzagenda tubonamo. Ikindi hari ukuntu nk'uko twabibonye muri ya nyigo yakozwe muri Canada, hari ukuntu iyi detox nayo uzasanga ituma umuntu ubwenge bwe burushaho kumera neza, ubwonko burushaho gukora neza muri rusange. Icyo gihe rero ni uko uzaba wagabanyije bwa burozi. Tuzarebera hamwe ibintu bitandukanye, ahanini ukuntu wakora iyo detox mu buryo bwa rusange, n'ukuntu wakora detox yo kuri bwa butare buremere cyangwa heavy metals cyangwa metal roof. Izo tuzarebaho cyane kugira ngo dusubize ikibazo cy'umusomyi wari wifuje ko twabivugaho, bityo bikazatuma abantu babasha kurushaho gusobanukirwa ukuntu bakwirinda, ukuntu bakwirengera, kuko nutirengera ntawe uzakurengera. Niwe ugomba kumenya uko imyanda ikurimo isohoka. Uri kurwara wenda ubu kubera ikirimi cye, ariko uko igenda yongera ku yindi izageza ku rugero bibe byagutera ibibazo. Imana yari dufashe kugira ngo ubutaha tuzabashe kwigana icyo cyigisho cy'ukuntu twasukura umubiri wacu, ko tumaze kubona ko ari ikintu cyangombwa kandi cy'ingenzi kugira ngo ubuzima bwacu burusheho kugira amagara mazima, kugira ngo imyanya yose y'umubiri ibashe gukora neza nta kihungabanya, kubera twasohoye bwa bumara budutera indwara, bwa bumara bwangiza umubiri kandi tutabibona, ariko buhoro buhoro ukazasanga umuntu atangiye gushaka kubikosora bitagishobotse. Kugeza tubonanye ubutaha, Imana iba umugisha. Ari kumwe n'umuvandimwe wanyu Pharmacist Vieira. Bye. Imana mu bandi.